So guys, nimba hari ikintu udakwiye gukora mu buzima na rimwe, guys, ntukibone ku muntu utagukeneye. So by the way, reba nk'urugero cyane nko ku basore, igihe ukunda nk'umukobwa, noneho umukobwa ukajya umuvugisha ukabona ari kukwiryaho ibintu nk'ibyo nk'ibyo, yanaguha umwanya handi uba wamuhamagara n'inshuro zirenga 10, ariko yakubona akaguha akamesaje akababwira sanze wambuze ntabwo ndi kumwishima, ukajya ugenda gutyo uba uri kumwihomaho guys. Umuntu ugukunda umubona kare, ntugahatirize ngo uvuge ngo kuba cyangwa ndazagira vuba. Kubera iki? Kubera ko uzaba wabonye amafaranga, nuyabona nabyo icyo gihe akagukunda, uzamenye ko azaba akunze amafaranga yawe, ntabwo ari wowe azaba akunda. Garamutse gashize ugahura n'urugero n'akabazo kakagushyira n'ubundi yakongera akagenda. So guys, niyo mpamvu babwira ngo umuntu uzagukunda mu gihe umeze neza, mu gihe ufite ikibazo akakwirengagiza, uwo ntabwo agukunda nshuti yanjye, uwo ntabwo agukunda guys. Tuvuze ufashe umuntu mu gitondo, umuhaye mesaje zigera mu 10, umubaza ngo umeze ute, fone arayifite, ari kujya azisoma agashyira hariya, ashira nk'isaha akakwandikira akamesaje ateki, wamuhaye mesaje 10, gusa uwo n'icyo ubutabona guys, uri guta umwanya wawe w'ubusa. Kandi guys, ikintu kiba kibabaje ni uko haba hari undi muntu ugukunda, unabizi ko agukunda, ariko ukanga akavuga ati njyewe nshaka gukundana n'uyu. Kubera icyo ujya gukundana n'umuntu ukamwivunzaho ubizi ko atagukeneye, uri gusiga umukeneye. Habamo akantu ko kuvuga ngo uriya muntu ntabwo ari tayipu yanjye, ntabwo tungana, ntabwo ari inzobe, ibintu nk'ibyo pe. Ibyo bintu mu rukundo ntabwo bibamo guys. Mbese inzobe irubaka guys? Umuntu mwiza umumenyera ku mutima, ntabwo ari ku isura, ku ngano, kuko ateye, ku mitungo. Ushobora no kubana n'umuntu ufite iyo mitungo, ariko mukabana ameze nk'umuntu nyine ugukoramo business. Ubwo se urumva ibintu nk'ibyo aba ari byo guys? Nujya gukunda umuntu, ntukite ku cyayi cyawe ko zita ku mutima yigira, kuko ubanye n'umuntu mwumvikana bayita ibyo ari byo byose, n'ubwo bukire bukurikiye nabwo mwabugeraho. Ariko utabanye n'umuntu uvuga ati mbaye nawe kubera ko afite uduceri, iyo baramuka dushize ndabizi urwo rukundo rushobora kuzahita ruba. So guys, nitwa Mugisha nyawe, ngenda ndakugira mbarabure, kora hasi handitse subscribe kugira ngo n'izindi video zacu ujye ubasha kuzibona mu ba mbere. Ndabakunda cyane, ciao ciao.